ariko rero iki ndumva nta n'ikibazo niba rwose ukumbuye papa ukaba ukumbuye kubona mama nuko wagenda ukabasura cyane ko wumvishe yuko mama we yararwaye ntiwajyayo papa we nawe yararwaye ntiwajyayo nuko urijyayo pe. Ikindi kandi maze igihe kinini mbona nyine bitagaragara neza. Sheri nyine nawe urabibona nakifuje ko tujyana ariko nawe urabibona ko uburyo ndwaye ntabwo byakunda. Sheri ntabwo nakurenganya ahubwo icy'ingenzi wamaye uruhushya. Nta kibazo agenda nyine mama Rwera nawe arabanyitaho nyine numva muri no minsi ari hano byibura nanjye azajya amfasha. Mama Rwera ngo mama Rwera none se si ukunegurira amafunguro ari ikindi? Okay. Azakwitaho. Erega Sheri ntukajye umpangayikira ndabizi neza ko ngende ikiremba ubugabo bwanjye ntabwo bukora ushaka kwicara ugatekereza ko naguca inyuma. I'm so sorry. Nta mpamvu yo kunsaba imbabazi ubuzima ndimo narabwakiriye. Sheri nanjye singira bizi ko ukunda. Ibyo ndabizi kandi ndanabyubaha byonyine kuba utekereza kumva ko ufite impungenge z'uko naguca inyuma kandi ubizi yuko mbana n'uburwayi ibyo bintu ndabikubahira ni ukumesha agaciro kandi agaciro arakamesheje. Byonyine kuba abantu bose batubona bazi ko njye nawe turi umugore n'umugabo kandi bazi ko umwana utwita ari uwanjye bazi ko hari n'ibintu runaka tujya tunakora. Rugwe yezu umugambi twahize rero ugeze ku ndunduro. Bikumvikana aya kugira ngo umugambi wageze ku ndunduro nta mafaranga igihe cyose utaba ufite amafaranga mu ntoki zawe ntukavuge ngo umugambi ku ndunduro guteze. Ariko si rwo njye nagukinisha ibyo nashaka byagezweho ubu sheke ndayifite ndayegamanye. Cyewe nyerekaze mbere ngiye rwose sheke uzi ko muri gutanditse amazina yanjye ngo ubone kiri ku makazi uje ari amazina yanjye ndagenda nyabikuze amafaranga nyakuza ndaguherekeza nta kibazo umva ariko mubwire rugwe ndashaka kuri iyo byabaga Karim nitumara kugera kuri point umunsi n'isaha ntazabirenge bigezeho ndabaga uza akanyara yaje afite ntabwo sinzi kazemera ubucisha bugufi kinagusabye n'amafaranga ngiye n'abasore bandi turiteguye ikibazo uwo uza kumushaka bikoze ayo mafaranga uyame mu ntoki ubundi nanjye nkwereke intumbi y'umugore wawe ari ikibazo ufite ibintu byose ahubwo reka nkwereke ibintu reka tubikorane ubwenge bwinshi ku buryo umugore batazana tuvumbura na gato bino minsi ngongere n'amatwumva muri iyi minsi fata umudamu wawe ukubitekeya banza umushukashuke Chesha bugufi ariko banze wumva inama yanjye. Makarine kayayemera Karine bura namusembaza akemera kwa tuje ariko fata umugore wawe umwe kwaciye bugufi umizeze kugiye guhinduka ugiye kubana mu mahoro urumva reka umupfa agende mu mahoro reka abanza kwizera kugarura ikizere amasanga nkwereke mayite hano hanze ngende musembaza ibyo twaciye mu byose kubyo uzajya umubwira ngo cishwa aha umva ko nta twikiye ko nagato tubagiye hariya yabukora iki umubwira akagikora mwasuvuga ngo mwasubiye mu rukundo ubundi utwereke ku makazi tuko amasegonda 2 shaka ne karo umunyamahane uranaje imbere nkamusembaza akazima ntabwo uvuga ngo ko uri umunyamahane uri butinyuka kujya gusaba imbabazi wikwihagararaho gakire akuzi yuko na Mario reka ze gufata umwanya wanjye ngiye ne mupfukamire mubwire ko ibibazo byanjye nayo byose birangiye nemeye kubimbwa ushaka inka aryama nkayo hangane amasaha 3 uryame nkayo undi bituma umwana uganje akorwa umwese ariko ndakwizesha do aya mafaranga kuberaye unyizere umva rero Imana mbabarire gusanga hari amafaranga nayo nshaka rwose
yose ndayakuraho. ariko igitangaje ni uburyo duhurira mu buriri nk'abahuje. Sheri ntukajye kure, ni inshingano zanjye kukubahisha kandi urabizi ko ngukunda. Nakora buri kimwe cyose kugira ngo ushimishe ndetse ngo uheshe n'agaciro mu bantu. none se sheri kugiye kunsiga nkaba mbona ntangiye kugukumbura nyine no kukureba mu maso, ubwo noneho nugenda nzakora iki? Sheri urakabya mana yanjye we, ahubwo se gutambwiye nzamarayo iminsi ingahe? Amasaha 2 ugomba kwita uteguka gato. Amaki ibaze ko niyo buriya ndi inshuti ya papa kubi kumbona byonyine, ibaze mubwiye ngo nje kumara amasaha 2 nago yandeko. Cyakora sheri ngiye sinkubeshye pe, igihe nguhaye ni ukurarayo rimwe ugacyo ugataha. Ni ukuri ibyo bintu ntabwo bishoboka, njye singiye no kukubeshya, ntabwo uburiri naburaramo amajoro 2 udahari. Uzihangana no iminsi 2 wazasanga nariyahuye. Ni ukuri. Ubwo nyine ushaka kubabaza umugore wakiyabura twajyana. Ntacyo nsagerageza umunsi umwe sibyo? Nyine nta kibazo basi. Noneho ubunebwe nabyukanye ndumva ntanava mu buriri. Basi ujye uruzirikana ko ngukunda sibyo? Nanjye ariko urabizi ko ngukunda. Ikindi kintu wibuke ko papa wawe na mama wawe batagomba kumenya ibintu byose bibera muri iyi nzu. Ni nk'ihame. Urakoze kubinyibutsa. Ariko uzabivuga. Reka njye mbyuke. Ushiri utitone. Reka njye maguruke nigendere. Nitone ariko. Nta kintu ndi bube. Dusma. Shit. Okay. Hi. Okay. Thank you. Okay. Thank you. Welcome. Ese kubera icyo nzaniye amazi? Uko yakuyakeneye? Really? Yeah. Okay. Yego wenda wabyibwirije ko nkeneye amazi. Ako senda wakubwiye gushyiramo isukari. Rero buriya ndeba nanjye ndi umusiporutifu. So kera cyane nkibikora bambwiye ko ari byiza, ntabwo nzi ikintu byongera mu mubiri ariko nyine nzi ko ari byiza. Nzi ko umuntu gukora siporo agomba kunywa amazi. Isukari ni glucose sibyo? Glucose yongera imbaraga. Yongera imbaraga mu mubiri. So amazi wasoyetinze, isukari watakaje imbaraga. Unless kuyambajijwe gutya. Nari mu joinings. Sure. Yeah. Okay. Kujye nari nzi ko nyine ukunda siporo yo koga gusa wenda warm up, jogging. Utajya uzikunda. Actually naje gutera imbaraga namenje muri siporo. Okay, sure. Okay. Fatira hano. Magarare. No, it's up. Egera hino. Too closer. No way. Yeah. Hell It's no. okay. Go. Okay. Bare nyine. Yeah. De, ntabwo uri gufata amaguru. Are you tired or what? Okay. 2, 3, 4, 5. No. Push. 6, 7, 8, 9, 10. None se ko ugiye kuyasigarana
wowe nkurira aya ngaya nagusabye ariko nanengejeho n'inyongera nta kibazo kugira ngo bizaterwa yamotivasiyo n'uburyo uzakora akazi. ese ko wagira ngo nagutwizere kugira ngo nagunyizere naguhaye plan gukubita plan cyangwa gukubita izindi plan kandi zifatika. Noneho bizagenda bite kugira ngo tumufatishe ku buryo umutwaro ukamwica, bizagenda bite? Nzi si byo nkubwira ubu numara kumusaba ibintu by'imbabazi ukamureka mu myunzi nanjye nzaza basure tumuteke imitwe tumubwira ngo azaze kunsura nk'iwanjye dushaka ibintu tumweke biri koganiza mu rugo uburyo azaza akirashya akavi wa kidogo masa y'umugoroba basore banyuza twamwataka mwigunira twajyanye iyo biko n'umurambe ntuzana wubona umva ko imbwa muzire hareka tuzamenye icyatsi cyakunza koreza amafoto akaboko iriya akaboko kariya akagoro iriya umutwe iriya Oya rugwe, nushaka uzambwire nkuzane n'amara kandi muzamwice neza. Mukubita nk'igifuni mu mutwe cyangwa ikintu cy'ikibando agahita atubwenge mukamujugunya mu mwobo, sibyo? Ntabwo ushaka kubona amaraso ye rwose. afite ikihe kibazo. Oya sha, nubwo tena twabanye nabi ariko nshaka kubona amaraso ya Karine, sibyo? aka kandi utangiye kwisubira Ujya kumwica byo muzamwica, sibyo? Ariko ntimuzamwica rwo gashinyaguro. oya kuko nawe uri inshuti yanjye kandi Karine akaba ari umugore wawe nta kibazo tuzamwica. Noneho rero ukora kino sheka ryanditseho amazina yanjye, sibyo? Reka shaka ukuntu ujya kubikuza ari amafaranga. oya turajyanirana ariko buriya ntanaguherekeza ko nta mugabo Ntacyo niba nguramerekeza ndaza kwitegura muhamagare nta kintu tugende kuri banki nyine kuza amafaranga nyaguhe kugira ngo utange operation n'amafaranga yawe. exactement Ariko ntuzanengwe mwana mama, sibyo? urongeye kandi Ndakwizeye, ndakwizeye. reba imyaka yose tumaze turi inshuti nta utengwa n'umunsi n'umwe. Ubu none kintu kava mu nzira byihuse kubera kuntu yagarutse afite ubukana n'umukaga namukuye mu nzira no bazananisha niba ukeneye ko ibintu bikorwa byihuse nawe bikuza amafaranga mu buryo bwihuse we kandi natwe dukora akazi byihuse kandi ubu none ngiye guhita nkubitamo agapataro ngatajya kuzana amafaranga kuri banki. gira vuba Ntenda zo guhamagara amafaranga nayabonye. gira vuba amafaranga kwanza shaka rero none uzi kuntu afite akanyarusha yigamitse avango ngo inzu yanjye urumva ntago azi ko twasanye ivanga mutungo. Reka no mukindagure urumva umugabo aba ari umugabo amafaranga ibintu byose nisigara umugabo ari umugabo zasigara amangana nanya neza yavana n'umuhungu we sha wose urazankanga umuhungu wese yaramurongoye cyangwa n'uwa murongoye gusetsa ivanga mutungo n'iryawe umunani se turacyatanga iminani byo ni byo rwose bino ni ibyawe none reka nkwereke reka nyine nitegure ubwo ndaza kubita agasinga nimugoroba ariko ubyibuke oya humura kuri amafaranga nyimara kuri banki banki ndetse nkwamagara tugure nyaguhe telefone njya kwishyira hafi kuri charge oya igihe kibazo imana bari sanga ariho menshi gusa turaba turanywa n'agacupa rwose sawa Mr. Rugwe sawa reka tuve mu irigara turakora sawa sawa urana mukanya umakere mubyeyi utuzi muhunda bano cyaka cyari cyabeshe Umuwese zo kunzanira amazi uzikuye. Sherega usibye n'amazi nta kintu naguha pe. Uyu munsi nakubeshye kare sibyo? Mfite ijambo ry'ingenzi nshaka kubwira wa mubyeyi kandi unyumvire bose. Uri tayari kunywa? Reka neguke vuba. Kare. Ntabwo uri bumbwire nabi. Ntumbwire ibintu biterekeranye ndakubwira nabi. Ntabwo ari ibintu biterekeranye. Ukembwira nabi. Sheri. Umbwire sibyo? Masaba uzotamfasha. Sheri ntabwo nakuvuga nagufashe. Kurakunda gukunda sibyo? Buriya satani gitera sibyo? Kandi satani yaraneye. Suri umukristo sugisenga. Sheri kumba satani yaraneye ariko ejo nahuye n'umukozi w'Imana aransengera ndahira ko ibyaha byose imbiretse mvuga ko mbaye wa Yesu sibyo? Kandi kuba wa Yesu bivuga no kubana n'abantu neza. Nta makosa nagukoreye sheri wanjye nayo nasemba imbabazi ku Mana. Uyu munsi gaje kumpa imbabazi. Sheri bose ibintu byose nagukoreye kuba namenyana nawe. Donc kubona mu ngofero kubona ko mbaye. Sheri ndakwinginze mbabarira ibintu byose nawe nagukoshereje yaba ari uko naguteshaga umutwe yaba ari ibibazo by'umwana wawe birasanirwaga nk'umucyurira n'iki biriya byara satani. Kare mu buzima bwanjye bwose ngiyewe Gakire ninongera kugusuzugura ubu ibintu byose uzajya nkora nushaka kujya nankubita ariko
mbabarira rwose wakubita umuntu se utakoze ikosa nuko ntabwo nzongera gukora amakosa sibyo kandi nabiranajaga n'ibishango by'imitungo n'imitungo n'iki nukuri kwe nawe uzangenera sibyo nk'umuntu twabaye ntabwo ndinda nkugenera niba uzi ko wisubiye wabaye umuntu w'umugabo watuje tukabana sundi kuki ugambiriye kugabana nukuri ko ntabwo nzongera kubigambirira sundi gakireka nkubaze ndatuje nukuri urabizi ko mfite inzu irenzemo mbabara umbwire nk'ikintu mva ushaka kuzakoresha inzu oya satani noneho oya nta bya satani kuko satani wamukubaza ntiwamwerekana wamunyereka wambabariye nahise ubwo utagiye ukaza uyu munsi no uyu munsi day off ntabwo ndi bukore keretse wenda bibaye emergency ubwo najyayo kubundi ko wambwiye ko uri umuganga ariko nyine ntabwo wigeze umbwira ikintu uvura okay ngiye mvura amaso ndi specialist mu kuvura amaso like yeah. What? I don't know ukora iki se wahisemo amaso buriya rero ijisho nicyo kintu kidashobora kubeshya nshobora kuba ndi kukureba gutya look at me ntanavuze ukamenya icyo mvuze that's why rero numvishe ko aricyo kintu gice kiri ku mubiri w'umuntu ushobora kwitaho kuruta ibindi byose n'ibindi byose ndabizi ariko nicyo nibandaho cyane kuruta ibindi byose so Dr. Mark uriya nanjye ndi Dr. nuko nyine kariya kantu no way kagatarito nyine urumva kugira ngo umuntu akanyinge nawe uri muganga ya uvura iki bibivuga narebe ibyo uvura ndabizi ya ndabizi si ngombwa ngo ubimbwire mvura iki icyaka of course duhura bwa mbere afite icyaka cyinshi cyane shaba waramvuye kabisa ndabikunda no seriously ndi seriye nanjye ndi muganga really muganga w'iki umaze kumbwira ko impamvu wahisemo kuvura amaso rukorera so rero nanjye mvura imitima which means kumvura imitima where you going hey just stay ngewe kugira amaze nguha imbabazi tureka tubanze tunaganire sibyo ntakibazo uzora ngo masize n'iki sigaki ushaka kungubanya nujya ngumva ngumase mutsikirenge babyihorera aho ngumva tubanze tuvugana uwaguha nk'inzu bishyura 300 ku kwezi byibura watuza ukumva ko nawe ufite umutungo wigengaho ukareka kujya uhora unsakuriza ibyo byose ni imigambi ya satani ntabwo nzongera kubigambirira sibyo ngiye mbabara tubaye umwe ubaye umugore wanjye nanjye mbaye umugabo wawe ntabwo nzongera gutesha umutwe kandi nawe nibyo wifuje kuva kera sibyo sheri kenge ndakubabarira kuko n'ubundi ntanakubabarira wowe ndabizura impana vuba nigende ejo uzabonye wakoze yandi makosa musabye imbabazi mbikuye ku mutima rwose sibyo ubu rwose ugende tuze nanjye ngiye sigara ntuje mu mutima wanjye ngende hese nyine ahantu uri sibyo usigare wumve ko nyine ugiye amahoro numva ngiye amahoro se ngiye nyine umutima wawe sibyo ko umutima wawe sigara iyo mvugo ufite iri kusobanura iki nyine ndavuze ngewe sigaye amahoro nyine ku mutima hari ikibazo urabyemeye basi gake aho nakwima imbabazi wazisabye umukoze rwose niba uzikuye ku mutima ariko ndonziko ku mutima hano mu ndi wawe mutima ariko nyine nawe aho ugenda hose ku mutima aho waba uri icyo uvuga ngo warambabariye sibyo aho waba uri hose nawe uzajya hose nta hantu uzagenda uca ujya uvuga uti ndikakire se ko numva wagira ngo ufite ahantu uri kunyura nawe ubohereje sibyo ariko uruvuga ngo iyo umuntu ababariye umuntu imbabazi arazigendana n'umutima ukagenda ubohotse sibyo ugenda ubohotse ahantu hose naho waba wicaye waba uryamye wumve ko nta kibazo ujyanye n'agakire sibyo nanjye aho undi sibyo nzajya mvuga nti umugore wanjye nta mahoro nakuze kumbabara sibyo gusa hari igihe
wenda nzaba ni nko ku muhanda nk'agacupa nkagukumbura wenda uri nko mu rugo ugasanga ngenda guhamagara kuri telefone byanyitaba si byishiri kwa kunda ajya kunyitaba uzanyitira nibidacamo nanone kuzaba ntarezo Rati ko wicaye se hano wenyine sha mba nibaza byinshi ndabona akabebe rwose kaba kikinira nta bibazo gakunda kwiruka umwana mwiza cyane kuva yagira ntari numva narira aha akubagana kube buriya reka arashimishije pe ahubwo se nyine nabonye umeze nk'umuntu nyine udatuje muri wowe ni ikihe kintu cyaba cyarabaye muri iyi nzu kidasanzwe koko ca mu marwe ibyo muri uru rugo ni birebire tugiye kubivugaho bwakwira bugacya bukongera bukira bugacya habawe mbese habaye ikirati nyine mama wanjye twabanaga ahangaha sha nyine aranshuka tugirira nabi birasa ibintu ntakirirwa nsubiramo kuriya gucumbagira kuriya kwa birasa ninjye wamuvunnye n'ibindi byinshi no kuba mama yari yararuze umwari kubera kutamukunda no kutumvikana nawe muri urwo rugendo rwose rw'ayo mabi ya mama sintekereze kabiri nanjye akankoresha urumva umwana kubaha umubyeyi ni inshingano simpakane nagira ngo ndamugira inama ati nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi nanjye ngendera muri icyo kigare twakoze amabi menshi ibyo nkubwira ngo mbisubiyemo byose twageza n'ejo bundi twagenda ukazana none ibyo byose nyine ndi kubaho mu ngaruka zabyo mama rwe umenya imana irimo iraduhana muraho neza twongere gake komera rambarabo kurera siku mingi wa twakora iby'igi wari waratwanze none so ubwiza urasa na biki umva wakirirwa hano kuri iri zuba mama yake Mwakiva n'uruveje mwagiye bureka gukabya andi makuru ye twari turaho by'iki gihe mu rugo muraho n'amahoro na madamu arakomeye okay ni byiza nibwo amakuru natwe turaho nuko nyine mu buzima utapfa kubaza utubazo ariko urebeye inyuma by'abanyarwanda ndaho nawe urasetsa ngo by'abanyarwanda none se ko umunyarwanda umubaza yanakomeretse ngo urumva umeze ute umeze neza Hewe rw'imahanga gakira atakiri tatarabuka vahanga kumbi wari kumara mama kukajya mayoneze wewe na breba anyitayeho da reka da anyitayeho cyanwa ni cyanwa koko aragisokoza nawe tumona cyaro gashana ntabwo uzije bashakanye abari birahitera ubwoba nakwana raha kabisa kari ntabwo ngize n'amahirwe mbasanga hari agapati ndi gutegurira madamu ni byiza cyane kandi abizi nk'umuntu wacu rwose madamu yari yambwiye ati ngomba nkubwire gusabe wabe hafi dore nko muri iki cyumweru tugiye gutangira nagira ngo uzaze mu rugo ufashe tugategure fresh bimwe byawe by'abasirimu ntubyibuka bimwe byawe by'abasirimu ubusirimu ugira ngo ndacyabugira ibaze Karina atari umusirimu ndi gutega bivamo no gutega bivamo uratega bikajyamo bikanasubiramo aho ushaka nuko ajya bisuzuma ubu umusirimu bose ibyo basirimu tubyara ataruguye urabizi nta kintu nakwangira cyangwa nakwima ngishoboye ariko kuri ubu ngubu ntabwo bimeze neza
nkeneye kuruhuka mu mutwe, maze iminsi muri stress, hari ibibazo maze iminsi nirukamo nubwo bitari byakemuka, rero mfite stress nyinshi mu mutwe pe. Nkubeshye ngo najya mu birori ni kwa kundi bagufotora bakaya basanga iminwa imeze ngo bakaba bagira ngo waneguraga ibyo birori kandi wifitiye ibyawe biri gutuma umeguza na rero ubwire madamu wawe ambabarire ni ukuri ntago muri iyi minsi byanyorohera. ubu mama yarasaze sinzi aho ari, sinzi ubuzima arimo azabuvamo gute, sinzi niba nshobora no kumubona wenda ngo mushyire abamugira inama wenda ku buryo yakira akaryozwa ibyo yakoze. Nanjye ndicara umutima ukandya nkavuga nese buriya umunsi wenda banjyanye nko kuri polisi bakavuga ibyo byose twakoze nkajya kuzira ibyaha bya mama, nkazira kuba ntarigeze numvira umutimanama wanjye. shamarwe n'ibirere ubuzima burandiye, icyaha kirandya, mfite agahinda kandi ntagira n'uwo ngatura ngo byose. amarwe mfite ibibazo mu mutima, nibaza ikintu nakora ngo wenda umutima wa Birasa wibagirwe ibyo nakoze, umutima w'umwari wibagirwe amabi twamukoreye. ndumva nkwiye kwiyahura nkava kuri iyi si bikarangira. oya ati oya ubuzima burananiye. oya ati we rwose ntabyo kuvuga ngo uriyahura sibyo, humura pe sibyo. niba koko waricujije mu mutima wawe, Imana yo mu ijuru yo yonyine niyo yashoboye gufata ibuye ikarihindura umugati sibyo. ntago yananirwa gufata abantu mwahemukiye ngo ireke kubahindura ngo bababarire sibyo. wowe niba umutima wawe ukwemeza neza ko wasabye imbabazi ubikuye ku mutima koko, humura abo mubana bazakubabarira sibyo. ntabwo mbizi ni ukuri, n'ubu rwose mpuza amaso n'umwari nkumva yuko ari kumbonamo ikibi cyose nagiye mubwira cyangwa nakoze. narebana na Birasa nkumva icyaha kirandya mu mutima, nkibaza ibyo nari ndimo byari ibiki. ntabwo nzi ko n'Imana yambabarira. ati humura ndabizi neza ko umwari azakubabarira na Birasa kandi azakubabarira sibyo. ngaho wirira gahaguruka tujye mu nzu sibyo. haguruka rati babarira wirira nukuri. Rwera ngwino ngaho ngwino. none kari ko numva ibintu bigoranye kandi ukeneye inama zawe, buriya nta kuntu waza kwigwa mu minota 30 cyangwa isaha ukanyaruka ukareba madamu ukagira utuntu mushya ku murongo ukamutegurira nyine please. ntago no sheri bareka kubwira sibyo. uyu ni inshuti yanjye kandi ni inshuti y'umuryango sibyo. nimba umudamu wakwiyambaje umutore nawe wamukenera, niba kugenda ukabumva cyangwa ukabafasha cyangwa ukamugira uburyo yategura kandi ibintu namenyereye ko ufasha n'abandi wakwigomwa farma ngiye nta kibazo kandi ndumva wagenda nta ribi umugabo ndumva urushya rutanze igihe tatagwe. wabwiye madamu wawe ahubwo w'iyo minota akayigomwa akaza hano, niba ari ibitekerezo cyangwa ari inama namuha nkazimuhera aha ngaha. kuza nanjye nsimbyanze ariko urumva afite abandi bashyitsi bariyo n'ubwo ariko arashyi gushyashyana aca hirya iburyo n'ibumoso
byaba bigoranye ahubwo wowe waza ukareba n'ukuntu mu nzu ameze ateye kuburyo wadufasha no gukora amadekorasiyo ntabwo ari ibintu bigoye nakubafasha ntabwo ari ibintu bigoye sibyo wakugenda ukitabira icyo bagusabye numva ko umuntu byamuzinduye akaza gusaba ubufasha usanzwe ufasha kandi si we wenyine wamufashije wakwihangana kugira ngo nawe yumve koko umuturanyi yamufashije waza gucomoka mu gihe cya nimugoroba ukagenda ukuntu bimeze niba wakoresha isaha ugahita ugaruka nta birenze sibyo umutwe ntameze neza warakinze uranywa amazi ndaza kugerageza ndebe ko bikunda nakunda ndabizi tubashimiye rwose ntabwo ajya agorana icyo cyiza kugira inshuti n'umuturanyi icyarimwe akaba umuvandimwe cyakora kuvuze ngo uraza ibirori byacu biratuba sipesiyali amasaha nimugoroba cyane cyane nko guhera na saa 11 kugeza na saa 12 baraza kuboneka ndabizi ibyo twari tugiye kuganira byaraje ibyo sho nta kibazo Brema turabashimiye cyane tubikuye ku mutima madamu kandi mubwire ko ngiye ndibuze kwamara rwose madamu ataje kwenda stress n'iki namuhagararije ariko gusa nyine abanza ategura araza abadamu afite utuntu baganira twibanga cyane kabwa ati iki kirungo kitabonetse ibanga riruta y'abagabo na ukavuga uti hari ikirungo kigomba gushimisha abantu icyo uragishyira mu nkoko ugapila ibintu bijyanye no gutegura rwose ibintu byahariwe abadamu noneho byakwita ku mudamu w'umusirimu nka Karini waraza ntugire ikibazo kandi ntagire ikibazo aza guhura nacyo niba wamaze kwira muherekeze ku buryo agera mu rugo amahoro sibyo kandi uvuze ko tujyana nta kibazo agira iwacu ntabwo tujyana nzajya mu minsi mikuru njya mu minsi mikuru ejo ariko ibyo gutegura n'ibyo abadamu nibyo abadamu uriya gakira rero turi buze guhurira n'abahurira abagabo bahurira cyarugwe nta kibazo kabisa ndabashimiye ako se mama ubu nibwo buzima wahisemo kubamo koko ubu nibwo buzima wahisemo kubamo aho kugira ngo ube mu buzima bwo kwisarisha njye narakubabariye rwose ngwino tugenda narakubabariye mama nta muntu n'umwe uzagukurikirana njyewe nzakwibera hafi bira ndakumva ibyaha byose nawukoreye urambabariye ni ukuri kw'Imana mama uriya nuko abantu batajya bazirikana ineza y'umubyeyi ariko ntabwo nzigera nibagirwa ibere ryawe wanyenyeje nkako umutarambyaye mama wangiriye neza ku buryo kukwitura bitananira aho kugira ngo ukomeze kubaho mu buzima bwo kwihisha wigira umusazi ni ukuri kw'Imana ngwino mu rugo ndakubabariye pe ariko nawe unyemerera ikintu kimwe unyemereye ko ugiye guhinduka bya nyabyo kandi utazongera kunkorera ikosa bira uramutse umbabariye ntabwo nazongera ntibazamfunge bira ngaho ndebera kabisa ukuntu uri ahantu hari umwuka utari mwiza urabona ubu buzima kuko utazabupfiramo mama ngwino tugende pe urashaka ko bajya kumfunga reka nkubwire mama ndarahira ku izina ry'Imana ntabwo natuma bagufunga ngwino tugende ukarabe wambara imyenda myiza uke gusa nawe unyemerere ko ugiye kumbera umubyeyi mwiza kandi ukambera umubyeyi muzima ntabwo ubugome bwose wankoreye nakwitura kuguhemukira mama kandi ndagukunda Imana irakoze